Shalom, shalom, nshuti zanjye, mumeze mutese, nizere ko mumeze neza. Ya, ningewe ndagarutse kugira ngo noneho nkomeze ngufashe wowe wifuza kuririmba neza kurushaho. Mbere na mbere ndashaka kugushimira. Ya, ndashaka kubashimira mwese abakurikiye video ya mbere, episode ya mbere ya Vocal Coaching. Hano nyine kuri YouTube channel yanjye, nukuri ndabashimiye cyane, muri abantu b'imfura pe. Kandi ndabashimiye cyane ko mwayikurikiye mukayisharinga n'inshuti zanyu mukayisangiza abantu bose. Ndanabashimiye cyane abakoze comments bakabasha no kubaza ibibazo. Ntabwo ndabasubiza ndabizi. Ntabwo ndabasubiza ariko muhumure rwose biri muri gahunda. Hari video nzafata imwe kugira ngo mbasubize gusa mfate ibibazo buri muntu wese yagiye abaza so n'abandi mushobora gukomeza kubaza nta kibazo. Icyo dushoboye gukora tuzagikora kandi kubw'ubuntu bw'Imana uzabasha kuva ku rwego rumwe ugera ku rundi. Rero Imana iguhe umugisha cyane wowe urimo kunkurikira kandi ntiwibagirwe nanone gusubscribinga hano kuri YouTube channel yanjye no kunkurikira ku zindi social media zanjye ariyo Instagram ariyo Facebook. Bityo uzajya umenya amakuru yanjye menshi kurushaho kandi Imana iguhe umugisha. Tugiye gutangira rero nanone ya nizere ko witeguye. I hope you're ready. Yeah. J'espère que tu es prêt. Yeah. Nizere ko mwese mwiteguye kandi ko mukomeje kwishimira iyi gahunda. Imana rero ibaho umugisha. Tugiye gutangira. Ingingo navuga ko ari ya kane uko gushize abakurikiye video ya mbere navuze ingingo eshatu. Uyu munsi mfite izindi ngingo eshatu. Iya kane rero, kugira ngo uririmbe neza ugomba kwasama neza. Si murabyibuka ko ubushize nababwiye ko kugira ngo umuntu aririmbe neza agomba kuvuga neza amagambo, ijambo ryose aririmbye agomba kuririmba neza uko rimeze. Ya, rero irindi banga yo rikomeye rigenda gusa n'iryo ngiriwe ni ukwasama. Abantu bajya badusetsa bakavuga ngo saba abaririmbyi kujya bakunda kwasama cyane, biriya ni ibiki? Ariko ni ibanga rikomeye cyane. Ntabwo waririmba gutyo. Imana ni nziza, ntabwo byakunda. Ijwi ryawe ntaho riri bujye, urumva ko urabihinduye, urabihinnye, kandi nanone ijwi ntabwo riri kugerayo. Inama nakugira rero, kugira ngo ibyo uririmba bibe byiza kandi byumvikane neza, ugomba kwasama. Imana ni nziza, Imana ni nziza. Urumva ko bituma indirimbo iryoha, n'umuntu wese uri kumva akumva neza. N'umuntu wese umuntu yaba ari kure yaba ari hafi akumva neza ibintu uri kuririmba kandi akabasha kubikacinga neza. Muri muzika cyangwa se muri muzika, mu mategeko ya muzika baravuga ngo indirimbo cyangwa se muzike igomba gutuma umuntu aryoherwa. Ya, rero byanze bikunze. Ok, aha ngaho nyine ndabizi ko nyine abaramyi dushobora kuvuga ati se noneho Gabi agiye kutujyana kuririmbira abantu kandi tuba turirimbira Imana. Come on. Imana se niyo ugomba kuririmbira nabi? N'Imana nayo aho yicaye ku ntebe yayo y'icyubahiro yiririmbire neza, nta kibi kirimo. So it's okay. Kandi nuko bimeze. Umuntu iyo arimo kuririmba nabi abantu ntabwo baguma aho ngaho ngo bumve. So ugomba kuri uko ushoboye ukaririmba neza. So kimwe mu bintu bigomba gutuma uririmba neza ni uko abantu bakumva bakishima. Rero ugomba kwasama. Nibuka hari video ngira ngo ni video ya nibaza ko ari video ya mbere nakoze mu buzima bwanjye bwa music. Igihe natangiye kuririmba ni indirimbo ya Aime Uwimana, ngira ngo mwese muramuzi Aime Uwimana. Twakoranye indirimbo yitwa ngo mbeshejweho n'urukundo. Hari umuntu wansekeje, twaranahuye n'umuntu w'umupapa arambwira kuko hari aho twaririmbye twembi duhagaze ahantu ku nzu kuri balkon ndibaza duhagaze tumeze neza turirimba ngewe na Aime Uwimana. Ni muri iyo video nyine muri ayo mashusho byagaragayemo. Noneho uwo muntu
abirebye tuzagura umunsi umwe bango ariko baririmbyi umwe muri mu kwasama mwere mwasama kandi ntago azi ko ari hari imbaraga zacu rero nutasama ijwi ryawe ntago riri buryohe ntago riri busoundinge neza nabantu ntago bari bunezerwa ibintu uri kuririmba so ugomba gukora uko ushoboye ukaririmba neza kimwe muri ibyo ni kwasama asama neza a wiririmba nk'uri kurihina wirihina wihishijwe ryawe icyo ni cyambere hanyuma akandi ishobora kongeraho iyo uri kuririmba ugomba kwirekura ntago uririmba wifashe ntago uririmba wicaye gutya kuko harabasetse najyaga njya muri nkuko nababwiye muri video ya mbere ngiye nsengera muri Restoration Church Kimisagara noneho ngirimwe narimwe najyaga njya muri repetition nkabona abantu barimo kuririmba bameze gutya arahagaze ariko akaririmba ameze gutya cyangwa undi yakumva naniwe akicara noneho akicara gutya come on ugomba kwiyaranja ukaririmba neza ku buryo ijwi ryumvikana neza kimwe muri ibyo bintu ugomba kwirekura niba urimo kuririmba waba wicaye waba uhagaze icara niba wicaye icara neza kandi wisohore hanyuma niba uhagaze ririmba uri guririmba nibiba ngombwa urebe hejuru niba ngombwa mbese ukore uko ushoboye ku buryo wirekura we wese ya simvuze nabe baririmbyi bacu ndabakunda kandi imani baba umugisha Shekinah Worship Team ndabakunda kandi imani baba umugisha ariko ariho bamwe najyaga mbona babikora nabakosora kandi bakikosora nta kibazo kirimo kuko nyine twese naho twahereye yose sinabikoze nange ntago nari mbizi ngitangira kuririmba nange najyaga mbikora so bibaho ku muntu wese nagira ngo ngufashe wowe niba ubikora uzabireke je wirekura wirekure kabisa niba uri kuririmba wirekure wese nijwi uri bohore riveyo neza ya iryo rya ritegeko rya kane ya ubu ngiye kuvuga rero itegeko rya gatanu itegeko rya gatanu kugira ngo uririmbe neza ugomba gufata umwuka uhagije kugira ngo ijwi ritananirwa vuba kandi ugakomeza gufata umwuka ahantu hose ubishoboye ahantu hose mbese ijwi indirimbo irangirira cyangwa se aho ubona ko hari space cyangwa se hari umwanya muto aho utarimo kuririmba bibaho ari nta muntu wandika indirimbo ngo atangira aririmbe from the beginning to the end hari aho uririmba ukagira ahantu uhagarara pause ugakomeza ukaririmba muri izo pause zose fata umwuka mu gutangira kuririmba ugomba gukora uko ushoboye ugafata umwuka mu gihe ugitangira kuririmba banza ufata umwuka gufata umwuka ni ikireka mbaho urugero hari ijambo ntago ndi kwibuka neza mu gifaransa uko barivuga inspirer cyangwa expirer donc gufata umwuka ni inspirer fata umwuka donc mera nk'umuntu uri guhumeka ni ya gufata umwuka ni uguhumeka nyine humekamo mbere y'uko utangira kuririmba aho nabiboneye nuko umuntu wese ubanje gufata umwuka mbere y'uko atangira kuririmba ntago nanirwa vuba ariko iyo kandi nanone kugira ngo utangirane indirimbo n'imbaraga uretse ko atari ngombwa cyane imbaraga zigomba kuza nyuma uretse no mu gukenekene mu gutangira umuntu agomba kumva ko wow ibintu byatangiye ibintu biri serious wow aba bantu bari kuririmba neza ariko mu gihe utangiye kuririmba utarafata umwuka sha ntago ugera kure kabisa indirimbo ntago irangiza urananirwa vuba none ugatangira gushiramo imbaraga bikanga kuko wabyishe watangiye nabi rero inama nakugira ujye ufata umwuka mbere y'uko utangira kuririmba reka mbaho urugero indirimbo yanjye rwose namwe murabizi nkunda kuririmba cyane imana ni nziza pe nawe reka ubyizere uyu munsi ya imana ni nziza cyane urumva ko niki nakoze ahantu hose hari space nasiyo ndirimbo yonyine habaho indirimbo z'icyongereza habaho indirimbo z'igifaransa mbese nta muntu ujya uhimba indirimbo ngo yaririmbe kuva igitangira oya ahantu hose ahantu rero hose ubonye ko uhagaze
banza ufata umwuka banza uhumekemo hanyuma ukomeza uririmbe mu gihe utabikoze uraza kugeraho unanirwa gukomeza indirimbo bikunanire ako nakabanga nabonye kandi giye byagiye bifasha ndizera ko nawe bizagufasha mu miririmbire yawe ya ya ubu rero hari itegeko rya gatandatu itegeko rya gatandatu reka mbabwire kuririmba ntago ari mikino abantu benshi babazi ko uriya n'umuririmbyi aririmba abaririmbyi nibaze ariko ntago wabazi ahantu ijwi riva kure rituruka kure cyane kera nkiririmba yewe sinashiraga mu imbaraga numvaga ari ibintu bisanzwe nkaho nyine tugiye gutembera muri picnic cyangwa ibiki ariko ntago ari picnic kuririmba kuririmba bisaba imbaraga rero kugira ngo uririmbe ugomba gukora uko ushoboye ukabumeze neza mbere na mbere mu mutwe wawe uri gutekereza iki ese nta kintu cyaguhamuye nta makuru mabi wumvise ese nta kintu nta urarwaye umubiri wawe umeze gute umeze neza se urarwaye cyangwa ufite ikindi kibazo runaka ibyo rero umuntu agomba kubyirinda uretse ko simvuga ko iyo umuntu afite ikibazo atagomba kuririmbira Imana byanze bikunze ugomba kuririmbira Imana naho waba uri mu kibazo ugomba guhimbaza Imana kandi ukayishimira byanze bikunze ariko icyo nshaka kuvuga cyangombwa kora uko ushoboye ku buryo ubumeze neza kuko kuririmba ntago ari mikino kuririmba ni imbaraga najyaga mbivuga nanone muri groupe yacu yanjye aho nsengera muri Restoration Church najyaga mbabwira nti kugira ngo uririmbe shiramwe imbaraga wirekure ariko ushiremwe imbaraga yewe ni kenshi byagiye bimbaho nyuma maze kubisobanukirwa nanjye ko kuririmba atari mikino uko bisaba imbaraga ndatangiye kujya njya muri repetition tujya dukora repetition cyangwa se imyitozo kuwa buri wa gatandatu uretse ko ubu ngubu mu gihe cya corona bisa nkaho byagoye gato mwese murabizi rero najyaga muri repetition nkavuga ni ya kabisa aha nyine ngiye gutunganyiriza ijwi ryanjye maze nkaririmba cyane byaba na ngombwa nkaririmba hejuru cyane kuko nabaga mbizi ko imyitozo ari ibintu biri serious rimwe na rimwe ubona abaririmbyi nyine bikurura ukabona aje muri repetition ari kwikurura ukabona aje muri repetition bamubwira ngo aririmbe nta naririmbe cyangwa iki kugira ngo ugere kure umenye ko kuririmba atari mikino ugomba gushiramo imbaraga hari ikijyanye n'ibyo ngibyo rero niyo umenye ijwi ryawe nk'uko nabivuze muri video ya mbere ugomba kumenya ijwi ryawe ariko ibintu byangombwa cyane navuga ko ari rusange niba ugiye kuririmba umenye neza ko utarwaye umenye neza ko umeze neza mu nda ya nukuri reka mbivugiraho ugomba kuba umeze neza mu nda donc ntago naniwe ntago urwaye nta no gushonje ibyo bintu reka ndabivuga wenda ushaka guseka ko ati se kurya noneho byari birimo kuko kuririmba bisaba imbaraga umubiri wawe ugomba kuba ufite imbaraga kugira ngo usohore ijwi kugira ngo rigere kure cyane naho ubundi hari aho ribugere bikakunanira nanone niba urwaye we uretse ko ibyo ngibyo byo kurwara nari mfite gahunda yo kuzabivuga ikindi gihe ariko reka mbivuge umuntu urwaye grippe cyane rwose ijwi ryawe uba urimo kuryangiriza ngiye byambayeho kenshi cyane nkarimba mfite grippe noneho ijwi noneho rigapfa ikagenda burundu so umubyo ugomba kubyirinda niba urwaye grippe nturirimbe wihangane uburetse uha abandi baririmbe hanyuma nange byagiye bimbaho nkajya kuririmba nta kintu ndiye nta kintu kiri mu nda nkashakisha imbaraga wapi nkazibura rero nakugira inama niba ugiye kuririmba ndakingashuwa yuko mu nda umeze neza uretse ko atari itegeko ntabwo ari ihame kuko ni wowe uzi ijwi ryawe ariko muri rusange kubera ko kuririmba bisaba imbaraga nawe gira umwete wo kureba ukuntu ushobora kuririmba neza kurushaho hanyuma niba unaniwe ngiye byagiye bimbaho cyane naririmba naniwe nkumva wapi hari aho ntari kugera ngashaka kuririmba ngashaka kugera kure bikanga burundu
rero ujye wirinda kuririmba unaniwe ibyo bintu ubyirinde kandi ndabizi neza ko nubyirinda ukagerageza gukurikiza ibyo bintu nkubwiye ndabizi ko haraho uzagera ukabasha kuririmba neza kurushaho imana rero iguhe umugisha wowe wankurikiye n'ukuri mwese ndabakunda kandi mbasabiye imigisha ku mana mwakoze cyane gukurikira iyi video ubwo naho ubutaha nkuko mubibonye ko ari kuwa gatanu iyi video tuyishyizeho ubwo gahunda mbahaye niyo kuwa gatanu w'icyumweru gitaha n'ukuri ntimuzabure kandi igihe cyose ubona iyi video ujye uyisharinga cyangwa se uyisangize abandi bantu yaba kuri WhatsApp yaba kuri Facebook yawe yaba n'ahandi ugerageze uyihashire kuko ndabizi neza ko hari icyo bizagufasha Imana iguhe umugisha ntiwibagirwe gusubscribinga wowe utara subscribinga hano kuri YouTube channel yanjye kandi wibuke kukanda kukazogera kugira ngo igihe cyose video izagisohoka ari nshyashya uzajye ubimenyeshwa Imana iguhe umugisha kandi urakoze cyane ciao.